nitwa Bizimana Filemon turutse mu itorero ry'Isilowamu i Gikondo. Gentil umukristo tubana kandi twizera tuzi cyane, niyo mpamvu twamuherekeje. Ndasoma gusa sininda Itangiriro 24 murongo wa 60. Ibiravuga ngo bifuriza Rebeka umugisha, baramubwira bati mushiki wacu uzabe nyirakuruza w'abantu inzovu ibihumbi, urubyaro rwawe ruzahindure amarembo y'abanzi bawe. Amen. Gentil turamwifuriza umugisha w'Imana uburyo butatu nk'uko Imana yabisezeranye Aburahamu muri 22 umurongo wa 17. Biramubwira ngo muri wewe harimo umugisha uburyo butatu. Icyambere umugisha yarambwiye ngo nasoke ngo abari inyenyeri, ahubwo ngo yabasha kuzibana, ahubwo ngo umugisha wawe uzangane gutyo. Icya kabiri aramusohoka namwereka umusenyi, aramubwira ngo umugisha uzangane gutyo, kandi aramubwira ngo azahindure amarembo. Uyu mukobwa ni umukobwa tuzi twemera witonda cyane kandi w'umukristo. Tukwifurije umugisha ungana n'inyenyeri, ungana n'umusenyi ku nyanja. Urugo rwawe ruzuzuremo ibintu byinshi, uzabyara abahungu n'abakobwa, uzabe nyirakuru w'abantu inzovu. Hanyuma uzongere tugarure mu itorero abana n'abuzukuru bangana nawe kandi bameze nkawe. Aho ugiye turabifuriza umugisha w'Imana. Mwene data turakwizeza ko uyu ni umukristo kandi ni umugisha. Uwo mugisha rero uzababaho. Imana ibaheze umugisha. Turi kumwe n'itsinda ry'abadamu, sinzi niba bari n'Imana. cyane imeze y'umugore kumenya murakoze kubana natwe no kutugira neza no kuduhesha umugisha muri byose, mu izina rya tubisenze. Amen. Nisizituma turiri izina ryawe Mana yacu, hari impamvu nyinshi zituma turiri izina ryawe Mana yacu. Wabanye natwe iminsi myinshi Mana yacu, tugejeje ku munsi mwiza. Jantiye na Davide barahanyiriza yawe Mana yacu. Hari impamvu nyinshi zituma
haleluya. Reka mbasabe duhaguruke ku maguru yacu. Ijambo ry'Imana avuga ngo ubukwe bwubahwe na bose. Reka duhaguruke maze dushimire Imana. Imana yakoze ibi niyo gushimirwa kandi tuyiragize n'ubundi n'ibindi biri imbere. Bana bacu Imana ibaho umugisha, twabifurije ishya n'ihirwe, twabifurije kubyara mugaheka, mugatunga mugatunganirwa. Hasigaye rero umwanya wundi uri imbere nawo kugira ngo Imana ikomeze kuba mu birori kugeza ndetse basoje no mu rugo rwabo Imana izakomeze kubamo. Dutware n'ubushobozi bwose, Imana iri hejuru y'imbaraga zose. Tugushimira imirimo yose imaze gukorerwa aha ngaha, tugushimira ibirori by'abana bacu. Mwami twabahesheje umugisha, nanone turacyakomeza kuwubahesha. Maze Mwami tugushimira ndetse n'uwundi mwanya uri imbere tugiye kujyamo. Mwami turasenze kugira ngo imirimo yose ibikorwa byose bikorwe ku bw'icyubahiro cyawe, maze ukomeze kwiyerekana nk'Imana, ukomeze kwihishura nk'Imana. Zaburi. Imigisha imeze nk'imvura. Ati tuzafatanya muri byose. Ati reka dufate n'umwuko hanyuma mufatikanye kandi mujye kureba kano gafoto kajye kugaragara neza. Atubugari rwose burabyiye n'abashitsi tubakiriza. Ndabizi neza ko bavuga ko urugo rwacu dutanga ibihiye kandi tubyishimiye. Hanyuma bajye kubakirira icyo kirahure mubereka inzira bagana mu cyicaro rwose. Murakoze baruberekera neza kugira ngo iyi migozi itajya kubatega. Mugana mu icyicaro cyiza, icyicaro twabateguriye, icyicaro kibabereye, icyicaro cy'uyu munsi cyanyu kigaragaza ibirori. Aba ni abicaye baje kwizihiza ibirori byanyu bavuga ati ibi bintu ni byiza. Yego gahoro rwose imbere, hanyuma umwereka icyicaro kugira ngo reka ajya kubasaba muke bugufi mwike hasi muruhuke, hanyuma dukomeza n'ibindi. Data byinshi rero, nshuti y'imiryango, urangaje imbere umusaza mwiza, uduha igihe kiki ijambo rarisanganwe, uduha kugira ngo tuyobore ibirori, ariko byagera igihe cyo kwakira abashitsi. Hari igihe cyo gusinzira n'igihe cyo n'utunyoni. Ibihe byose bigenda bitegeka abantu. Ubanza iki ngiki cyararushije ibindi kuba gikomeye. Impamvu yabyo nuko cyaje kitari cyanditse mu byanditswe cyangwa nta rugero dutanga kuzahise. Ariko ntacyo tuzabazaza nyuma bazagira urugero batanga.
iyo itadupfuka amazuru n'akanwa. ese simbizi niba n'aka kantu nako buriya ndabona ngira ngo nuko mwashatse kugira mwana wikora Gasinzi Karama. ako ni akazimano ndagira ngo usogongere inshuti wakumvise uko kameze Ndumva kameze neza. ntabwo nkubwira ko turi uhagaze ubundi usogongera uhagaze ariko ugeze mu cyicaro ikomereza mu cyicaro cyawe kandi ko abana niba gutwaza bakugezera mu cyicaro kandi numara kugera mu cyicaro ndahita nkomeza ijambo nzira Gasinzira Kabyara byagira. Kabyara ntanze n'ibyishimo, ntanze n'iy'amahoro, Kabyara ntanze n'ibugwa neza, gushima kuri imfura, isezeranya kandi gasohoza. Mbese ishize twarashonje, ariko gusohoza inzara y'imbuto dusonza tubyaje twejeje iyo nzirage twasigiwe n'abakurambere bakambwe bazaga gutanga baratubwira bati tubwiye iwabo wabasogokuru ariko kandi tubasigirirage nimusonza ntimukibe musoza muzagana inshuti kandi mu nshuti nziza twabaye neza twatabaranye tugasangira ijambo ntiyagire uhemukura undi twasangira ntiyagire ucura undi iri ku isonga ari Gasinzira tubwira ko Gasinzira basabanye inka n'abageni iryo rage turyibutse rero twagize intumwa yacu turayohereza Gasinzira ugeze ku irembo kuzukuri we yakiranye urugwiro witega amatwi kubw'ijambo utanga ihumure vuga yuko twarose neza vuga yuko twatekereje neza twibutse iwabo wabatujaye uramuzimanira aragaruka agarutse atahanye iminyegezi aserutse ku irembo arabigaragaza mu byishimo yaje avuga amakuru meza avuga yuko wamuhaye ijambo ryiza ry'ihumure bwarakeye tugiragaje turayikinga turiho umuntu tutigaje yijyane kwa Gasinzira Gasinzira gaje yaraje seretse iwawe urayuburira gaje urayicanye iravumera gaje utegeka abana ko bashyira mu zindi bwarakeye tuyikwikiza amata no kwigushikiriza twumvira ko gaje ari inka y'inshuti ari inka y'ubumwe atari inka y'urubanza ari inka y'umuvukano n'urukundo matora yanyoye aragaruka twatinze n'ubundi twohereza amata ariyo nzoga icanisha tugusabiye icyicaro kugira ngo tukubwire inzara Gasinzira baduha iyo tariki igeze turaza tugeze mu rugo ngo twakiranye urugwiro n'ibyishimo udutega impundu n'inanga dusasirikira agace bakure turateta uradukosha umaze kudukosha turataha ariko dutaha tuvuze ijambo tuti bene byinshi twaje turi bake twaje guteta ariko ibi byiza ni ikiganiro turifuza yuko cyazimuka kikagera iwacu basaza bacu bakacumva abana bakacumva ukumva natwe ko tuzi gucuranga kugira ko itariki uzadusura kandi udufite ijambo Gasinzira rero abantu ubona bari aha
n'inshuti z'umuryango wa byinshi n'abana be n'abakobwa be n'abishwa be n'abakwe be twaje kugutaramira ariko twiteguye ijambo ryawe ryiza rikugenza ubwira imiryango ngo uruhuke ribavuze impundu. Ayo ni amata y'izimano ryawe, cyo ni icyicaro cyiza wateguriwe, dutara twiza n'inanga wumva aha nizo wateguriwe, ariko ijambo nyamukuru susurutsa wari utanze Kabyare utunyurira mu mateka y'uburyo byinshi n'agasinzira bavukana, ariko hageze igihe turasoza tumaze gusonza nanone twibuka iragi ry'abasogokuru. Sogokuru aje gusaza hari ibyo asize atubwiye, sogokuru hari ibyo asize atubwiye, iragi yasize aturaze, yaturaze abantu benshi byinshi, agira inshuti nyinshi, ariko iziza ku isonga ni Gasinzira. Nuko rero inshuti yanjye Kabyare kaboneke, tumaze gusonza, ariko twashonje tubyaje twejeje, inzara ni nyinshi, ariko twasonzeye umugeni, twibutse dusubiye muri ya marage yacu, dusanga hari icyo batubwiye ko nituzakenera abageni, kwa Gasinzira niho duhora twibukira. Noneho niko gufata umugabo turamwohereza aza kubaza umugeni wanyu. Tabajije umugeni, icya mbere mwamufashe neza, mumwakira neza, mumuganiriza neza, ariko mumusubiza ijambo ryiza. Wa mugabo agarutse nanone agaruka afite ijambo ryiza, kwa Gasinzira bamfashe neza. Ababyeyi bacyumva batyo, impundu ziravuga kwa byinshi, turatamba turaseka, nanone nibwo twafashe Gaju turayikinga, dufata umugabo, ngiyi Gaju yidushirire Gasinzira ije gufata irembo. Nanone wa mugabo ahageze muramwakira, mumwakira neza, muramusasira, muramuganiriza kandi nawe agarukana ijambo ryiza. Nanone ntitwatinze kuko icyo twari dukeneye twari turakibona. Bukeye nanone twohereza andi mata, twohereza inzoga yo kuza gushitsa Gaju, Gaju turayigushikiriza Gasinzira. Ntibyatinze nanone tuja gutebutsa, nabyo byakozwe neza mu buryo busanzwe mu muco wacu dusanzwe tubikoramo. Nuko igihe cyarageze, tuza gukwa muradukosha, ndetse muranaturongoranya. Uwo munsi dusiga dusabye n'umunsi wo kuzaduhekera, kugira ngo nanone icyo twari dukeneye tuzakibone. Nuko mubyeyi nzima, umubyeyi Gasinzira, duhana amasezerano. Icyo tugushimira Gasinzira nuko utajya wica isezerano. Rero tubonye muje dukoma hagatima, nibwo twafashe amazimano yacu turabazimana, turavuga ngo mumwe mushira inyota, ariko nimumara gushira akanyota, nanone hari ibyo tuziranyeho muri rya sezerano ryacu. Nimumara kuruhuka uzagire ijambo tugezaho, nuko uza gutanga Kabyare, nuko byinshi nawe urakabyare. Nibyo ibyo uvuze ni ukuri, umuvukano ni wose, umuvukano ni ukumeze, no kwa Gasinzira barawuzi.
umuvukano wo kwa Gasinzira no kwa byinshi urasanzwe, kandi n'ibyo bikorwa byakozwe byose ndabizi tubiziranyeho. Gusabana abageni ari Gasinzira ari byinshi rwose turabizi kuko bahananye abageni ndetse bahana n'inka. Uko wabivuze niko bimeze. Ubu tureba hano n'abana bo kwa Gasinzira, gusa nuko Gasinzira agira inshuti nyinshi kandi ni byiza iyo iki gihe kigeze dusura inshuti zose za Gasinzira, ariko nubwo dusura izo nshuti zose na byinshi abarimo. Mu butumwa bwo kugenda dusura inshuti za Gasinzira batubwiye bati tunyure no kwa byinshi, ariko tukaba dufite n'inyambo zacu tugenda tugaba mu nshuti zacu. Nkuko wabivuze uti iyo habaye wa mbere buracyakaza uwo kuwa kabiri, urumva ko babihindutse. Ubu rero n'ibihe byarahindutse. Nari guhamagara umwana wanjye Nyirangoma Gentille akazana n'inshuti yiwe David Karuciye, ariko abo bana uyu munsi nabonye bagize imirimo myinshi, bagenze cyane, kandi rero n'ibihe biriho nabyo hari amategeko bidushyiramo. Njye nagira ngo ibyo tuganire bicaye hariya rwose ntari n'ubinyemereye rwose ndabyemera cyane. Murakoze, ndabizi ko byinshi tutareka kumvikana rwose. Nkuko wabivuze kuko waje gusaba umugeni, sinsubira kuvuga ngo byagenze uko, twaramukwemereye kandi waradukwereye tukwera umunani mwiza kandi twarawushimye, turanakurongoranya ngira ngo tubiziranyeho rwose. nuko amaze rero uyu munsi ni koko twari tubuziranyeho twese, mwarawuduhaye mujya kwitegura natwe turitegura. Uyu munsi tubahekera Nyirangoma rero twamuzanye ari hariya hamwe na mugenzi we. Hari igihe babazaga batese witegereze ngo twaba twaguhinduriye nimba hari abagiraga uwo muco simbizi. Oya, uwo muco ntabwo tubizi wawe. Gasinzira ntuhaba ntawo rwose. Yewe simbizi kandi ntibawugirira byinshi rwose. Icyo cyizere ukingiriye kuko sinaguhinduriye rwose, kandi ndatekereza kuko Karuciye nawe ndabona amerewe neza. Iyo tuza kumuhindurira ntabamerewe muri buriya buryo. aba yabivuze bayaciye amarenga. Amaze rero byinshi umunsi twari tubuzi n'amasaha twari tuyazi, nubwo hari ayiyongereyeho ariko nta kibazo, nta mutsi w'ishirere. Amaze rero Nyirangoma mwaje kudusaba, mwavuze n'amazina ye, ngo yari hariya turamugushikirije. Muryango mufashe amashyi menshi. Amaze rero mwana wanjye Nyirangoma, niba ibyumva tubivuze ntabwo turi kuvuga dusa naho dutaruka, ariko turavuga twihuta. Nyirangoma byinshi waje kugusaba, n'uyu turi kumwe hano uri kureba baje bagusaba, kandi dusanzwe dusabana abageni, twarabemeye. Kandi ngira ngo hari icyo nawe wari watubwiye, wigeze kubwira ko mwaganiriye na David Karuciye. Ndabizi ko kugira aho urerera abana bawe, ugira ibitaramo, ukabigisha iby'imibereho, ukabigisha amateka, ukabigisha uko bagomba kwitwara, ukabigisha inyigisho zose
zibaho zigishwa urubyiruko. Ibyo ndabizi ko ujya ubikora uzanabikorera n'uriya wacu arimo, kandi ukomeza ubikora nk'uko usanzwe ubikora, ariko ushyiramo n'isomo ry'umwanya rwose uzaryibandeho. Urabona ko ari isomo rikomeye. Murakoze rero byinshi kandi musabwe mujare nk'uko watangije bivuga, murakagira Imana. urakabyare nta kindi nongeraho kirenze uzonavuze gusa reka nongera asaba umuryango twongere dushimire Gasinzira rero ndagushimiye ijambo ushoreje uti akindi nkubwira ndabizi yuko tubiziranyeho uzamurere nubwo ari umwana ariko na karukiye nawe n'umwana niko kuri Nyangoma ndamurera nk'uko nareze nyirasenge wanshingiye ubushize na mukuru we none nzamurera kandi inkongoro ni yayindi ntacyo azaba kandi rwose imisi mikeya nubwo ari kuzasanga yararushijeho gukura. Bajyaga bavuga ngo mutavuri muratemba ntugaruka, ubu nyine noneho umuntu yavuga ngo n'uwibihe uratemba ntugaruka, ariko ngaye none ejo ntibizongera cyane cyane ko ibi bihe bya corona niko birimo bitegeka abantu, ariko iryo somo nararyigishije kandi gusa batsinzwe bitewe n'ibihe, ariko utandi bizongera. Urakoze cyane, turatambye turasetse, tuzakuburira, tuzarushaho kubera abana kandi wasabye nyine ko kubasabye kwa Gasinzira. Murakoze cyane, murakagira Imana. Ariko byinshi karame karime Gasinzira, ngize icyo ngusaba ntibakinyemerera. nacyemera. Wa mugani nk'uko ukomeje ku bihe, ibihe nyine birahari rwose kandi burya ibihe birahinduka, ariko n'ibikorwa nabyo bigahinduka bikanarushaho kuba byiza bitewe na bene byo. ko nanjye nari mfite ibiganiro nashaka kugira ngo tuganire, ntiwagira ngo ntiwampa akanya ngo nkomerezeho cyane cyane rwose, kandi umwana wawe usanzwe adusangiza amagambo ntagire ngo turamurenganyije. oya nta kibazo. Nuko rero byinshi bakabyara byagije mbyeyi nzima, kuko nyine twari tumaze kuvuga. Reka twongere tugushimire. Twagushimiye kare watwakiriye hano, nubwo twari tuzi icyari kituzinduye uyu munsi, ariko watwakiriye neza cyane. Watwakiriye neza, watuzimanye, watwakiriye mu biranga byiza rwose bimeze neza. Amaze rero uyu mwana wacu ubona twaje duherekeje hano, ntabwo twaje amaboko masa. Rero icyo nshatse kuvuga, ubu twinjiye mu wundi mwanya wo gutwikurura, ngira ngo murabimyemereye rwose. nuko rero nanone muri bwa buryo bwo kwihuta bitewe n'ibihe turimo, nagira ngo inzoga baje bayikoreye yo gutwikurura bayigejeje banyura hari. Nanone mu gutwikurura hari imitwe twaje dufite y'umwana, twaje dufite ibyambikwa by'umwana, twaje dufite imyaka iri mu buryo bubiri. Aba bana bacu ni abahinzi, nubwo basigaye barize ibyo gukoresha ikaramu ndetse basigaye bakoresha n'ibyuma, ariko nanone ntabwo twaretse n'ubuhinzi. Hari imyaka irimo imbuto zo gutera. Ndabizi uwacu ni umuhinzi rwose,
kandi n'iwanyu uzi ko kwa byinshi muhinga rwose mugira n'imirima yo guhingamo ariko n'akabura gatangiye kwikunda hasi iyo guheraho bashinga urugo rwabo. Uyu mwana nubwo tubyihutisha kandi nabo babyumve n'imiryango ibyumve, ubu tuje hano tuje kuvuga ijambo ryose. Uyu mwana rero ejo n'ejo bundi azamenye aho abandi bavoma, amenye aho abandi bahera icyarire, amenye aho bamwe babyita ngo gutashya mu buryo bumenyerewe, abandi hari ukundi babyita, ariko byose turabizi. no gutashya no kuvuna inkwi byose birumvikana. Ubwira bumva ntavunika, amenye aho abandi batashya inkwi, amenye imirimo ikorwa aha mu rugo rw'iwawe, amenye aho abandi bana. Nabonye hano hari n'imidiho nayo twanayishimye, atangire kujya kwiga iyo midiho hamwe n'abandi, uretse ko yaje anayizi. Noneho rero amenye aho abandi baje gusengera, nabyo ntitwabyibagirwa, nzi ko musenga kwa byinshi. Nuko amenye ibikorwa byose byaha kwa byinshi bikorerwa. Rero sinkwisha amagambo menshi, reka tubashimire, mudushimire kuri icyo gikorwa, mudushimire kuri iyo metero twaje tubazaniye, nanone duhetse n'uyu mwana wacu. Murakoze, kandi muzahore mutuvuga neza, mudushimire, mudusekere, mudutambire, yewe muzakomeze mutubyinira kuko twabonye muzi kubyina. Murakoze, murakabyara. murakoze cyane ugihagaze gasinzira gusa ibihe ni igitangaza. Numvaga nagukwegera nkagukoko, ariko nyine ibihe ntibitwemereye. Ntacyo turakwakiriye, ariko ndagushimiye. Ndagushimiye. Vuba aha ngaha hari ahantu twakwicaye tuganira n'abantu, kandi bene byinshi usanga iyo dukeneye kuzara intwari wacu dushaka twagasinzira. Ijambo twarivuze kandi dusanga ni ukuri, kandi ubutwari burya mu bintu zose, no mu mvugo no mu kugenda no mu gutwita ubangura, byose ni ubutwari. Ndagushimiye ko no kuri uvuze amagambo meza, uteruye ijambo uti tanga akabyara ntanga n'ibyishimo n'iyo iteka mu rugo rw'umwana wanjye. Nyuma y'ibiganiro tugiye kuvuga, tumaze gutegura kuguhekera umwana, twamushoreranye n'ibisabwa by'imitwa bigenewe umwana, birangajwe imbere n'igisabo n'imbuto z'indobanure zitandukanye, arizo guteka, arizo gutera, ndetse n'imyambaro y'umwana n'amavuta yo kwisiga n'ayo guteka, ndavuga yo mu rwabya n'ayo mu itwende, ndetse izo zose bimushorerana n'inzoga yo kwigushikiriza. Tureba aha ngaha, sinaje ngo mbizane hano, ariko byamaze kugera mu gicubi cy'umwana, kandi niwe wahaneretse. Ngo ndagamba mbabwire ngo iri jambo Gasinzira avuze ni ukuri twahababereye. Biriya bintu mwumvise avuga, kuko ntabwo yari guhereza umwana inka y'indongora n'igisabo cyo kuza gucunda, ntabwo kandi yari guha umwana igisabo cyo gucunda ngo amwe imbuto zo kuza gutera. Ibyo zose twamaze kwibona, yewe n'ayo mata avuze yo kwidushikiriza twamaze kuyabona. Ahasigaye atanze itegeko, aravuga ati ahasigaye mwana wanjye nagukoshe izuba riva, ntabwo waciye ku nkike, waciye mu irembo. Ejo uzasohoke uje ku nama, ukamisha inka, usasira inyana, abana baje kuririmba, kwiga gufora no kuzina, nawe uzagende ukagira isoni, ejo biguteretse n'umubyeyi wawe. Ababyeyi rero je umuntu umwana arasohotse, ntabwo azaba akunguye n'itegeko yahawe n'ababyeyi, kandi natwe twemera. Mubyeyi ijambo nta wundi ari kuzarivuga hano iwacu, yari ryawe wenyine.
turashimye kuri buri jambo uvuze, turatanze turasetse, ni ukuri dukwiye ubwatsi, turishimye, nta wundi dutegesha Runyambo ni wewe, tuzarushaho kukuvuga meza, tuzakwiyaga meza, ahasigaye igitaramo cyiza ni icyawe natwe, dukomeze dutarame dukomeze twishime, ariko turashimye kandi yewe n'ejo tuzagaruka, kandi nawe iyi ni imbuto muntu, ejo ndabizi neza ko nawe zavaho imbuto zongera ikagaruka iwawe. Urakoze urakarama, bakagira Imana, urakoze cyane kandi mwagahora mushimye. urakoze cyane. barakoze cyane. munyegere kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Reka abakobwa bari hano hino muzane za mpano kugira ngo bajye kuzitanga, hanyuma dukomeza n'ikindi cyiciro, mubahe impano bazitanga mu muryango, mubaze impano yo kwa gusohoka nta. Murakoze cyane, ako gafoto karakenewe. Muzehe nayishite mu mutwe kugira ngo baje kumuha niyo nkoni, ni muyimushikirize nayo, mumushikirize iyo nkoni kugira ngo ati muzehe rwose turagushimiye rwose, Imana iguhumugisha kuri iyi mpano tuguhaye. Nimuzane nako gaseke, hanyuma duhe mukecuru impano ye, tumushimira tumubwira ati mukecuru wakoze neza, wagize neza, wareze neza, ati ibi ni ibirori turakugaragariza biri mu mutima, ni muyikoreho mwese. Ati muvyeyi mwiza urakoze cyane, kubera umwanya niyo mpamvu dushimiye Imana kuko tubaye muri ibi birori twese, abangana basya, abatwararise, abatumirwa bose, abo bose bitumereye neza cyane kuba turi hano. Ubundi twaba dushimiye abana bacu batugejeje kuri ibi birori, bakaba batweretse ibirori bingana bitya, bakaba baritwaye neza kuva mu bwana bwabo no mu busore bwabo. Hariho muri kenshi hari abantu batazabibona bene uku nguku, ariko aba batweretse ibirori bingana gutya tukaba tubibayemo, turabashimiye kandi bitumereye neza cyane, Imana nishimye. Ubundi kandi dushimiye nyine ubwo famiye Gishuri n'abandi basinzira nyine hamwe bose, abakoze ibirori bingana gutya hari mu gihe kigoye namwe kuko mukizi igihe cya corona, ariko bakaba barakoze imirimo ikomeye. Ibyo byose turabishimiye kandi muzahore mukora bene uku nguku. Ubundi kandi tukaba dushimiye nyine abantu bose. Mu gusoza tukaba twishimye kuko uyu mwana wacu nyine tweretse ibi birori, ariko nanone tukaba twungutse n'undi muntu mukuru nawe uvutse muri iyi famiye yacu y'abasinzira, cyane cyane mwa Gishuri. Turabyishimiye cyane kubona tubonye umuntu umwana gutya ufite ukiri umusore, tuzatuma kandi uzadufasha mu mirimo yose. Kuri ibyo nabyo bikaba bitunejeje cyane. Ubundi kandi tukaba turangije tubifuriza umugisha w'Imana. Murakoze. Murakoze cyane. Reka twumve bakuru be barimo na ba nyirasenge bakira ijambo ryabo. Uyu munsi rero ndanezerewe cyane, sinabona bivuga, ariko ndashima Imana yakoze bino bintu niyo gushima. Imana ishimwe. Ni ukuri nongeye gushima aba bana bacu ukuntu bitwaye neza mu busore bwabo, none tukaba tugeze muri uyu mwanya w'ibirori byabo, bakatwereka ibirori. Ni ukuri turabashimiye bana bacu, turabashimiye murumuna wacu, nawe muramu wacu turagushimiye. Ni ukuri kuko mutweretse ibirori byiza. Imana ishimwe. None ni ukuri tuguhaye ikaze mu rugo rwa Gasinzira, tuguhaye ikaze muri baramu bacu, uko ubaye muramu wacu, ubaye musaza wacu, tutwereka ko kwiyegereza muri uru rugo. Imana ni ukuri
imana ikugirire neza. Nongeye gushima urugo rwa Gasinzira. Gasinzira ni umwana mwiza pe. Gasinzira aza tunezeza mu iyo tugeze muri ibi bikorwa. Ntaza dutererana, ntaza tuja hirya, ntahaza dukinga. Atwereka umutima wiwe wose pe. Ni ukuri ndamushima nk'umuntu tuvukana, amba hafi buri gihe jewe, reka nyivugire kuri jewe. Ngira nk'ikibazo akaba ari we mpamagara, nagira uko ngize nkamuhamagara. Ni ukuri ndamushima. Agaragaje mu gikorwa keke ubushize nanjye yahagarariye ubukwe bwanjye ko sinabona umwanya, ariko reka mukibafitiremo muri abantu b'abagabo mwarakoze. Rero mu gusoza famiye yanjye tuzahasohoka na Gentille kugira ngo bakomereze, Imana ibahe umugisha. Bof arakoze cyane, reka twumve umukoresha wa Nyangoma. Murakoze cyane, reka dushime Imana yakoze ibintu. Rero mu izina ryanjye no mu izina ry'abo dukorana dushime Imana kuko Nyangoma uyu munsi akoze ibirori, kandi ikindi nababwira uriya musore abonye umugore ukwiye. Mu kuri tumanye Nyangoma hafi imyaka nk'itatu cyangwa 4, ariko n'umwana mwiza pe. Angana n'abana banjye, hari igihe nicana nabo tukaganira, ariko ni umuntu ugira ibitekerezo bizima. Ndabwira uriya mugabo ko abonye umwana muzima vraiment, kuko nta nakajagaragira muri we. Iyo muri mu bitaro, iyo nzi ko ari buri bukore mu gitondo, imbazi neza ko uwo munsi uri bukoreke neza. Mu gitondo azinduka ategura ibyo igomba gukora umunsi wose, kandi akabitegura neza. Rero ndizi izo magambo ndamushimiye, kandi mu izina ry'abo dukorana hari envelope bateguye, ariko tuzayimuhereza ubutaha. Kandi nshimiye Imana namwe mwese mwakoze ibirori, ndabashimiye. Imana y'umugisha. Amen. Batweretse Gentille ni mubyara wacu, mu izina rya ba nyirarume tukaba tumushimiye cyane. Urabona n'uburanga bwiza afite, arabukomora abanyirarume, abatabazi n'abahiga. Rero Imana ibaho umugisha, kandi Imana izabagirire neza, Imana izabagure, muzabyare hungu akobwa, kandi muzatere imbere. Rero ubwo kubashigikira twateguye ngo ushaka gushimira, ndabanza gushimira abakwe. Nshimiye abakwe bakoreye runo rubanza, nshimiye abishwa, nshimiye babyara bacu, nshimiye imiryango yose iri hano yakoze uru rubanza rukaba rugejeje kuri uyu munsi. Imana izabahereza umugisha, kandi Imana izabagirire neza. Turabashimiye, Imana nibafashe. Murakoze. Dufite impano yo guhereza abanyarwanda. Natwe dushima Imana itugejeje kuri uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Dusohoka, iyi ni ifete yiwe ya kabiri. Yaravutse kugira ifete, none ubu ngubu agiye kubaka urugo. Dushimiye Imana ibikoze, Imana ishimwe cyane. Kandi dushimiye Imana kuko twungutse ubundi muntu wo kubaka umuryango. Nimba twari 10 tubaye 11. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Kandi kwera nguku uyu ni umuryango, ndasenze no kugira kuri uyu ni umuryango ko ndamambo n'abarimo abahungu, barimo abakobwa, kandi uko twanezerewe. Nubwo tutobona ukundi tuvuga, ariko twishimye. Imana ishimwe cyane. Amen. Murakoze cyane. Reka twumve Nyirasenge nawe avuga ijambo ritoya.
haleluya. Natwe dushima Imana kuri uyu munsi wa none twajyana ku bukwe bwa Busohoka, tukaba tubona ibirori bya Busohoka, akaba akoze ubukwe, akaba atweretse ibirori byiza, akaba yatuzaniye n'umugeni, akaba yazanye n'umugeni mwiza, yahisemo umugeni mwiza, turamushimiye. Ni ukuri dushimye Imana kuko nubwo nyine hariho byinshi byagiye bigorana, ariko dushimye Imana yuko uno munsi Busohoka atweretse ibirori. Imana imuha umugisha, kandi ni ukuri imuha umugisha na mugenzi wiwe, kandi ni ukuri tubifurije urugo rwiza, kandi bazabyara abahungu n'abakobwa. Imana ishimwe. murakoze cyane. Ndumva sinzi nimba hari ubundi twibagiwe, ariko reka mu by'ukuri twongere tubashimire cyane. Abana bacu batwese byiza, iby'agaciro cyane kenshi. Hanyuma hano bari hari umuntu twasize kandi w'ingenzi, ngewe reka nze kuvuga nyuma. Nyirarume arahari, ba nyirarume baze bavuge umuntu umwe, hanyuma kandi barasekundera. Murakoze. Nyina wabo uraha araza kuvuga mu magambo make, turaza gusoza mwihangane. Amena, amena. Dushimiye Imana cyane kuri uyu munsi wa Busohoka tweretse ibirori byiwe. Imana ishimwe cyane. Busohoka n'umwana ndi nyina wabo, kabashimiye Imana cyane kuba tubaye kuri uyu munsi w'ubukwe bwe. Twebwe twese twaba tuhabaye, turi ba nyina wabo, abandi hano ni babyara be, kandi ni ba nyirarume. Ibyo byose tubishimiye Imana kuba twabaye mu birori bya Sohoka. Imana yacu ishimwe. Kandi nkabashimiye abanyabyinshi kuba mwakoreye umwana ubukwe bwiza gutya, mukatwereka ibirori. Ni ukuri twanezerewe. Imana ibaha umugisha cyane. Ikindi nkabashimiye abasinzira baduhaye umukazana. Ni iwacu, ndabizi neza ko abasinzira bagira abageni beza, kandi abasinzira ni abantu bagira abana b'abakirisitu. Ibyo byose tubishimiye Imana cyane. Abasinzira Imana ibaha umugisha cyane. Rero nkabashimiye Imana cyane. Imana rero iduhanane umugisha kuri uyu munsi w'abana bacu tubonye ibirori. Imana yacu ishimwe cyane. Amena. Bwana Sefu, murakoze cyane. Duhagarariye ba nyirarume, ariko turashima kuba mu bukwe bwa Busohoka. Tuvukana impande nyinshi zitandukanye, ariko ndashima kuba turi kumwe kuri uyu munsi. Byatunejeje cyane. Nubwo umwanya wabaye muto, abantu bari kubona umwanya bakavuga birambuye cyane, ariko ibyiza ndabizi ko Busohoka twarabanye cyane. Turamushimira uburyo yitwaye kugeza uyu munsi, kandi umugeni yazanye amenye ko afite umugabo muzima. Ikindi turashima cyane ba Muyomba bakoreye ubukwe Busohoka. Mu by'ukuri twese turahavuka, ariko ibyiza twabibonye kandi tuzahora tunezerewe. Dore icyo washakaga wakibonye, ndabizi. Muzafatikanya mu byari byarakunaniye, ndabizi ko muri babiri dufite impano twakugeneye. Nimumara kuruhuka ibi birangiye, muzavugana n'abanyakorome, ariko iyo twakugeneye natwe niyi: uzagira urugo rwiza, uzabyara abakobwa n'abahungu, uzagisha muri byose. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Tuguwe neza. Twishimiye rero kwakira undi muntu hano, kazana wacu. Turamwishimiye kandi turamwegereje mu muryango wacu, kuko namwe mwakomeje mubivuga. Tubifurije rero amahirwe, tubifurije urugo rwiza, nk'uko bari bifurije mu rusengero. Natwe nk'ababyeyi turabifurije urugo, muzabyare, muheke, mutunge, mutunganirwe, kandi urugo ruzagendwe, urugo rw'amahoro, urugo rw'umunezero.
rero mu rwego rwo kubashigikira mu rwego rwo kububakira gukomeza kubaka urugo rwabo umuryango wabageneye inka kugira ngo iyo nka izabafashe mu kubaka urugo rwabo. Imana ibaho umugisha kandi Imana ibabwire neza. Nubwo wenda twagenda tukamuramutsa tukamwiyegereza mugira bwangu Imana ibaho umugisha rwose. Dushimiye iyo nka nziza. Undi muntu usigaranye gutanga impano najya juru, umuntu wese ufite impano banguka wowe undi ruhande iravuga kabisa. Amasaha aragiye duhamagara itorero gutanga impano rwose. Ahasigaye ndagira ngo nsabe abana bambereye ikambere banzanira akanozangendo. Ndabizi yuko aho ujya hatari hafi, ahubwo dusigaye tugenda abantu bakagenda bicaye, ariko sindi buvuga amazina uvuga nasa kandi si mvuga ngo umwana ntabigukorere arabikugereza mu gicumbi cyawe. Muvandimwe, nugera mu nzira ukagira inyota uzicare hasi ushire mu heha, kandi nanone nuhura n'abashonji ndabizi yuko ugira ubuntu kandi ni umurage ubafungurire. Ahasigaye tuyage meza ko agasinzira kandi uvuge ko twashimye. Ahasigaye kandi nkifuza yuko intebe zihari muri mwe twazisasiye cyakora wowe sinakunda yuko urara kubera nzi neza kusubizayo ubutumwa, ariko abakecuru abasaza basheshe akanguhe yo kugenda mu ijoro turabasasira kandi baryame. Hasigaye inshuti y'umuryango urakabyare tuyage meza tuvuge neza dutambire. Urakoze urakarama. Zishireka natwe tugushimire ngaka karinza nge uti ndabizi kuko mu nzira hari imisozi muratse mufite abana uti none rero aho kanozangendo aho mugera hose uti muze musomaho kugira ngo mufata kuka uti kandi nanone nimugerayo mukigafite nanone muze kuganirira umusaza mumubwira uko mwagenze uti muzatuvuge neza muzatuyage neza muzatuburire muzatuburane uti nuko uti niko bisanzwe mutuvuga amakuru meza mu muryango wanyu. Rero natwe tukaba twongeye kubashimira kandi naho kazunazangendo tubagashimye kandi tuzabatambira tuzabasekera tuzabavuga neza. Rero ni ibisanzwe ngira ngo kandi nibaza kugira ibitutsi nanone muhasasire murakoze murakabyara. Barakoze abasaza bacu kuganira neza. Bori intambwe zacu kugira ngo tugere mu rugo amahoro, ukomeze kubana natwe, abageni bacu ubayobore ubageze amahoro natwe tugeze amahoro. Ejo nitwongera guhura cyangwa se ikindi gihe uzabane natwe, tuzagushima mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mubyine gahoro mubyine. Mubyina bari inyuma. Nagushimira ife, nagushimira